twongeye kubasuhuza abakurikiranye Isaro Health Minutes. Uyu munsi turavuga ku kibazo cy'impumuro mbi mu kanwa. Abantu benshi bafite kino kibazo ntabwo bazi ko bagifite, ariko bimwe mu kiyitera ahanini ni isuku nke mu kanwa. Gikunda kugaragara nanone ku bantu banywa amatabi menshi n'inzoga nyinshi, ku bantu bafite ibibazo mu mubiri bikaba byatuma imiti banywa yazamura umuhumuro utari mwiza mu kanwa, ndetse n'ibindi bibazo waba ufite mu mubiri nabyo bishobora gutuma ugira impumuro mbi mu kanwa. Uramutse usanze ufite kino kibazo, gerageza gusura umuganga w'indwara zo mu kanwa. Azagufasha mu buryo butandukanye, harimo kuguha imiti, harimo kukuvura, ndetse no kukugira inama z'ibyo wakora ndetse n'ibyo wareka. Murakoze, murakarama.